You're a cash. Waguri na, waguri nzu, waguri madoka. You're a cash. Kujitanu, wahinduka milioneri. You're a cash. Yes, ni wakubwira guturuka muri Airtel Tigo promotion You're a cash. Kubwira ngo nyaboneka igiceri kiza na 50 cyaguhindura ubuzima. Aha turi ni mu murenge wa Rubengera ku isoko rya Kibirizi aho twaje guhemba abanyamahirwe batsindiye amafaranga muri promotion ya Airtel Tigo You're a cash. Uraguha amafaranga nawe uteri imbere bagwa amagenguze kuri rino soko warumeze gute warufite ibyo byishimo mu rugo iyo byare byishimo byanjye byandenze ko numvaga ntazi ukomeze ko naje rugo simfite byishimo byinshi cyane sasa rero uje kuyora agakanya witeguye kuyora cyangwa uje gukamata oya ndi tayari yora cash yora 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 cash ni milioni Buri muzi, milione piri, buri chuneru, igihe mbanyamakuru. Dushimi mana, aya mafaranga urumva yakiriye gute? Kandi shimye cyane rwose nge biranije ko numva ntazi ukuntu meze muri njyewe. Uko bimpinduriye ubuzima bwinshi cyane. Aya mafaranga kugira ngo uyabone wakoresheje amafaranga angahe cyangwa wakinnye inshuro zingahe muri promosiyo ya Yora Cash? Nakinnye inshuro eshatu, ubwo n'amafaranga 300. Yes ni bakubwira guturuka muri Airtel Tigo promotion Yora Cash hano twari turi ni ku isoko rya Kibirizi mu murenge wa Rubengera ho mu karere ka Karongi aho twari twaje guhemba abanyamahirwe batsinda amafaranga muri promotion ya Yora Cash tukaba tumaze kuyabahereza ubu ngubu bakaba bamaze guhindura ubuzima kabisa nawe rero waba umumilioneri icyo usabwa nta kindi gice kizana na 50 fatijana na 50 yashyire kuri telefone yawe yaba Airtel cyangwa Tigo hanyuma nurangiza uhamagare kuri rimwe wohereze umubare rimwe kuri rimwe 55 cyangwa amagari kuri rimwe 55 nawe ubashe kwibera umunyamahirwe turacyafite iminsi igera kuri 49 nawe amahirwe yagusekera Airtel Tigo promotion Yora Cash igitano rya guhindurira ubuzima niryo ukeneye ngo Yora Cash na Airtel Tigo andika umubare rimwe wohereze ku 155 cyangwa uhamagare 155 ubona amahirwe yo gutsindira miliyoni imwe buri munsi miliyoni ebyiri buri cyumweru ube wanatsindira igihembo nyamukuru cya miliyoni 20 buri Yora Cash hamwe na Airtel Tigo umurongo ukoreshwa na benshi mu Rwanda